Tubahaye ikaze ku ishuri TV isoko y'ubumenyi bugezweho. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe imikoreshereze ya Zoom. Zoom nka application muri telefone, Zoom nka program ushobora gushyira muri computer yawe. Hano uburyo bumaze kumenyerwa cyane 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 abantu benshi basigaye bakoresha muri ibi bihe tutabasha kubonana, muri ibi bihe abanyeshuri batabasha kubona abarimu ngo bahure imbona nkubone, muri ibi bihe abakozi batabasha kujya ku kazi nyine nk'uko byari bisanzwe. Ibihe nk'ibi bya COVID abantu benshi bagiye bayimenya barayikoresha, kugira ngo twagiye twumva n'amanama mpuzamahanga agiye atandukanye yifashishaga Zoom kugira ngo babashe kugira ibyo baganira ku iterambere ry'ibihugu bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero nibyo twifuje kubagezaho ku ishuri TV nk'uko mwagiye mubidusaba muri comment. Comment mushyira aha ngaha turazireba ubundi natwe tukazigenderaho kugira ngo tubashe gusangira ubumenyi by'umwihariko ku ikoranabuhanga rigezweho, nk'uko nyine n'izindi video mubona aha ngaha ku ishuri TV zigenda zibafasha kugenda mugira ibyo mwunguka mu buzima bwa buri munsi. Reka rero turebere hamwe uburyo ukoresha, uburyo iyi Zoom ikoreshwa. Ni application wakoresha muri telefone nk'uko twari tumaze kubivuga. Ni application kandi cyangwa ni program ushobora gukura online ukayinstala muri computer yawe. Muri telefone ujya kuri Play Store hanyuma murayibona, nuko hano twakoresheje computer ariko urayibona na icon yayo, hanyuma warangiza ukayidownloadinga nk'uko udownloadinga izindi application zo muri telefone. Iyo ushaka kuyikoresha muri computer nabwo ujya ku rubuga www.zoom.us warangiza ukayidownloadinga. Iroroshye cyane, ni application itagoye. Ikindi icya mbere kugira ngo utangire kuyikoresha ura signing up cyangwa uriyandikisha kugira ngo ubashe gutangira kuyikoresha. Kuyandikisha ni free, nta mafaranga uba uri bwishyure. Hanyuma rero iyo urangije gufungura account kuri Zoom itangira kuba downloaded ukayisanga muri computer yawe. Rero turebe iyi Zoom ushobora kuyikoresha mu buryo bugiye butandukanye. Hari kuba ushobora kuyikoresha ushaka wowe ubwawe gutangira inama kugira ngo ubashe gutumira abandi cyangwa se ubashe kwinjira mu nama nyirizina yatumiwemo cyangwa watumiwemo yateguwe n'abandi. Icyo rero tugiye gutangira kureba ni uburyo noneho watangiza inama ku giti cyawe. Ari anakanze kuri new meeting, hanyuma ushobora kujoininga ukoresheje computer audio, ni ukuvuga kugira ngo abantu mujye mubasha nyine kumvikana aho waba uherereye hose. Hanyuma baguhereza password, bakaguhereza link zigiye zitandukanye ndetse na ID. Iriya link ushobora kuyifashisha utumira bagenzi bawe mu nama kugira ngo babashe nyine kuza mu nama mugire ibyo muganira, cyangwa se uri n'umwarimu ukaba wayikoresha utumira abanyeshuri kugira ngo baze muhurire hamwe kuri Zoom mugire isomo mwiga, ugire isomo ubagezaho. Ibifite n'izindi options zigiye zitandukanye rero ushobora guhitamo bitewe n'icyo ushaka. Nutu options twinshi tugiye dutandukanye. Hano hari start video, ni natangije inama ariko ndamutinga nkuraho video kugira ngo nyine kuko atari inama nyirizina iri ngiri ari isomo, kugira ngo tutabasha kuhita mubona web camera imfata. Ariko wowe wateguye inama ni byiza ko iriya video wayi animutinga cyangwa wayigaragaza kugira ngo ubashe kubonana n'abandi imbona nkubone. Ushobora rero kwemvita abandi nk'uko narimaze kubivuga kugira ngo baze muri iriya nama. Inama irangiye wajya hari ahanditse end, ugiye hari ahanditse end ni uburyo bubiri ushobora kweninga meeting for all cyangwa guhagarika inama abandi n'abandi bose bakayivamo, cyangwa se wowe ukaba wayivamo. Tuvuge niba watumiye inama irimo abantu 10 ushobora kuyivamo wenyine hagasigaramo abantu 9, cyangwa se ugahagarika ya nama burundu kuko ari nawe uba wayiteguye. Ngayo nguko uburyo utegura inama. Reka turebe noneho uburyo ushobora kwitabira cyangwa kujoininga nyine nkuko dukunze kubivuga inama yateguwe. Urasabwa iki? Urasabwa ya link mu gihe kuko nyine atabari wowe wayiteguye uba ugomba kuba uyifite, hanyuma ukayishyiramo hariya cyangwa ugashyiramo ya ID naberetse ubwo twari turi gutegura inama, hanyuma ugatikinga hariya handitse don't connect to audio cyangwa turn off my video. Ariko urumva ko uramutukuyeho audio, uramutukuyeho video ntago babasha kukubona no kukumva. Iyo rero ubirangije uhita ujya hariya handitse join ubundi ukajoininga inama. Ikindi Zoom ishobora gukora, ushobora gusharinga screen, ni ukuvuga uri mukoresha computer
yawe ukabasha kubona screen y'undi muntu aho yaba hari aherereye hariho hose ukabasha kumufasha ku kibazo runaka cyangwa ugaschedulinga meeting cyangwa nyine ugashyiraho inama igihe izabera iyi Zoom ikaba ishobora kuguhereza notification mu gihe nyine inama igihe cyayo cyageze iyi Zoom kandi ushobora kuyifashisha uchatinga nk'uko izindi nyine application zigenda zibikora ushobora gucatinga n'umuntu umwe cyangwa n'abantu benshi baherereye hirya no hino hagiye hatandukanye ushobora kwemvita cyangwa creating a channel kuri Zoom ushobora kwemvita abantu ukoresheje iyi Zoom nyine ukemvita contact zawe ziri muri Gmail cyangwa nahandi kuri telefone yawe hanyuma abantu bakabasha kujoininga iyi Zoom mukabasha kugira ibyo muganira ngibyo rero ibikubiye mu mikoreshereze y'iyi Zoom twandikire kuri nimero ya WhatsApp tugushyire muri WhatsApp group uzajya ubasha kubona video nk'izi z'ubwenge murakoze cyane.